Windeba undeba igitsure cyangwa ngo undebe undenze amaso, ahubwo nkundira tubaze umutima utuye imbere mu mitima yacu, umwe tujya twita umutimanama, utwemeze guhitamo ubumuntu, ubumuntu bugena abo turi bo none n'abo tuzaba b'ejo hazaza. Indangagaciro na kirazira no kuba intore mu bihe byose, ibyo ni byo pfundo ry'ubumuntu, kandi ndabizi warabitojwe kuko jye nawe twatorejwe hamwe. Ikizira kiba kizira jya ukiziririza. Hitamo kuba umuntu ufite ubumuntu, inkingi zibugize ni izo ngizo, zireke ziture muri wowe imbere, ntupfundure ipfundo rizigize, hatavamo imwe ikagwa ikakuvamo, bizagufasha kugera hamwe uhora urota. Niba hari ibyo ushinzwe gucunga wibitera imirwi uko ushatse, niba hari abo ushinzwe kuyobora wibayoboza inkoni y'imikizi, urabizi ko ibyo utabitojwe, ahubwo abatwaza indangagaciro bazakuyoboka ukomerwe mu mashyi, n'ugukuriye agushima intambwe. Niba wacumuye urabizi wirwana n'umutima nk'ugiye guca, ahubwo aca bugufi usaba imbabazi. Niba ari wowe utanga imbabazi shenge, ndabizi rwose birakugoye, ariko tera intambwe ujya mbere, warabitojwe uranabitora. Ngubwo ubumuntu mu Banyarwanda. Twe kumanuka ibibaya byinshi ngo tuzamuke imisozi ihanamye, twe kurara ubuvumo bwose n'ubutayu dushaka ubugingo, ahubwo tubanze duhitemo ubumuntu. Ubumuntu buza mbere y'ubugingo. Kumenya aho uvuye haba ukahasiga inyuma bigufasha rwose kudasubirayo, kumenya aho ujya heza ukihuta uhagana bigufasha rwose kugerayo vuba, kumenya gutwazanya umutima ubugabo bikomeza ipfundo ry'ubumuntu. Izo ndangagaciro ntizikurange, umurunga wazo uhora ukuziritse. Ashimwe uwagaruye itorero i Rwanda, yatumye twongera kuba intore, yatumye rwongera kuba indatwa, yagaruye umutima w'u Rwanda, yatumye umuseke wongera kweya i Rwanda. Niba nta ndangagaciro wasanze iwanyu cyangwa ugasanga bataziririza, byigutera umutima uhagaze, tera intambwe ngo ufashe ukuboko ugane itorero utozwe nawe. Utozwe uturane n'umutima utuje, kirazira igufashe guturana n'ubumuntu, indangagaciro zigufashe kurinda ibyo twagezeho, utahane nawe izina ry'ubutore, burya uburere buruta ubuvuke. Ngaho ikebuke witegereze ikirezi twambaye uburyo kera, u Rwanda rwacu rwiza cyane nirwo kirezi kera twambaye twese. Ngaho fata amaboko dukore uruziga, duhore dusigasira ikirezi kera, kandi dukore cyane twiyuha kuya, duhore tugisiga ubwiza, tube intore Banyarwanda.